Hari abantu bafite ubuhamya butarashya neza. No mu bankurikiye ndabizi ko hari abahari. Namwe mwese bakunda Imana, ndazi ko harimo bamwe muri mwebwe mufite ubuhamya ariko butarashya neza. Wowe ubwawe urabizi neza, wowe ubwawe uraziranye n'Imana, urazi ikorosi rya mbere uvuyemo uburyo ki ryari rigoye, urazi ikorosi rya kabiri riheruka uburyo ki wari uripfiriyemo, urazi irindi uburyo ki wari uvuyemo mu bufindo. Ariko kuko still ukiri muri iyo nzira y'amakorosi, n'ubundi ugikata imbere yawe hakirandi, ugikata utarasohokamo, biragorana gutanga ubuhamya, biragorana kuvuga imbaraga z'Imana, biragorana kuvuga imirimo y'Imana, biragorana kuvuga aho Imana yagusimbukije n'Imana yakurengeje, bitewe n'uko hari amakorosi ukirimo gucamo. Ariko ntibivuze ko hari ayo utavuyemo. Hari menshi wavuyemo, hari menshi warenze, hari ayo watambutse, ariko bitewe n'ayo ukinyura.